Nguhaye ikaze hano kuri Kimeseji 250. Tugiye kurebera hamwe ubusobanuro bw'amazina wakwita umwana wawe w'umukobwa. Ni amazina meza cyane afite umwihariko, ni amazina afite ubusobanuro bwiza cyane, ntucikwe. Jya ugiye kukugezaho iki kiganiro, nitwa Umulisa. Tudatinze, izina Ariel risobanura intare y'Imana, izina Violet risobanura indabyo za mauve, naho izina Lena risobanura umucyo cyangwa se urumuri rw'umucyo. Izina Emaline ni izina risobanura urugo rw'amahoro. Izina Brielle ni izina risobanura intwari y'Imana, naho izina Vera risobanura ni ukuri cyangwa se kwizera. Izina Hawaii ni izina risobanura igihugu gishya. Izina Liliana ni izina risobanura byera cyangwa se umwere. Izina Chloe ni izina risobanura kurabya cyangwa se uburumbuke, naho izina Marlene ni izina risobanura inyenyeri yo mu nyanja. Izina Gabriel risobanura Imana n'imbaraga zanjye. Izina Mirabel risobanura igitangaza. Izina Danika ni izina risobanura inyenyeri yo mu gitondo. Izina Mila risobanura nyirimpuhwe cyangwa se umusirikare. Izina Trista ni izina risobanura urusaku. Izina Ruby ni izina risobanura ibuye ritukura. Izina Vienne ni izina risobanura igihugu cya divayi. Izina Brine ni izina risobanura cyubahiro, kurengera cyangwa se igitonyanga cy'amazi. Izina Mikey ni izina risobanura byishimo cyangwa se ibyishimo, naho izina Her ni izina risobanura umutegetsi mu rugo. Izina Mari ni izina risobanura bakundwa cyangwa se umukundwa. Izina Julane risobanura ni byiza cyangwa se Yawe ni Imana. Izina Octavia ni izina risobanura umunani. Izina Bria ni izina risobanura igihuru cy'amahwa ya roza zo mu ishyamba. Izina Bella ni izina risobanura umwiza cyangwa se byiza. Izina Nadia bisobanura kwizera cyangwa se ndizera. Izina Mia risobanura abakundwa cyangwa se mukundwa. Izina Luna risobanura ukwezi. Izina Kola ni izina risobanura inyangamugayo cyangwa se ingeso nziza. Izina Yolanda ni izina risobanura violet cyangwa se ibara rya mauve. Izina Laina ni izina risobanura inzira. Izina Eva risobanura ubuzima cyangwa se kubaho. Izina Foibe risobanura umucyo. Izina Airi risobanura ni byiza cyangwa se birashimishije. Izina Kiela risobanura umwijima cyangwa se umusatsi wijimye. Izina Weren risobanura inyoni nto. Izina Iri risobanura ni byiza cyangwa se birashimishije. Izina Kiela risobanura umwijima cyangwa se umusatsi wijimye. Izina Ren risobanura inyoni nto. Izina Dafine risobanura amasoko cyangwa se imigezi. Izina Tessa ni izina risobanura icyakane cyangwa se abasaruzi. Izina Phoenix ni izina risobanura umutuku wijimye. Izina Aspen ni izina risobanura gutera igiti. Izina Hope risobanura kwizera. Izina Fiona risobanura ni byiza cyangwa se byera. Izina Leia risobanura umwana w'ijuru. Izina Raquel risobanura umwere. Izina Astrid risobanura ni byiza cyangwa se byiza. Izina Heidi risobanura umunyacyubahiro. Izina Janice risobanura mugiraneza cyangwa mwiza. Izina Rowan risobanura agace gato k'umutuku. Izina Joel risobanura Yehova n'Imana. Izina Elsa risobanura yasezeranijwe n'Imana. Izina Scarlett risobanura ubutwari cyangwa se ishyaka. Izina Harrow risobanura umusozi w'ingabo. Izina Robin risobanura umucyo cyangwa se uzwi cyane. Izina Serena risobanura ikimanakazi cy'ukwezi, naho izina Queen risobanura umujyanama. Izina Chaya risobanura ubuzima. Izina Iris risobanura umukororombya. Izina Toby risobanura Imana ni nziza. Izina Alexa risobanura kurengera. Izina Kayla risobanura mwami. Izina Asantewa risobanura intwari. Izina Petra risobanura urutare cyangwa se ibuye. Izina Kinamon risobanura ibirungo. Izina Desi risobanura ijisho ry'umunsi. Izina Dominic risobanura bya Nyagasani. Izina Lala risobanura kurinda. Izina Ariane risobanura byera cyangwa se cyera cyane. Izina Opal risobanura umutako. Izina Fallon risobanura umuyobozi. Izina Anastasia risobanura izuka. Izina Clea risobanura gushima. Izina Kelani risobanura inyanja n'ikirere. Izina Emerson risobanura imbaraga cyangwa se ubutwari. Izina Mercedes risobanura igihembo. Izina Marey risobanura icyatsi cyiza cyo ku nyanja, naho izina Esther risobanura inyenyeri. Izina Camilla risobanura biratunganye. Izina Austin risobanura birakomeye cyangwa se byiza cyane. Izina Tena risobanura gukomera cyangwa se muzima. Izina Melody risobanura indirimbo. Izina Tania risobanura umwamikazi mwiza. Izina Adina risobanura umugwaneza cyangwa se witonda. Izina Skyla risobanura ubuzima bw'iteka cyangwa se imbaraga. Izina Feni risobanura igihingwa kibisi. Izina Serenity risobanura amahoro. Izina Raya risobanura inshuti, naho izina Carolina risobanura umudendezo cyangwa se indirimbo y'ibyishimo. Izina Riva risobanura amazi atemba mu nyanja. Izina Sani ni izina risobanura wishimye cyangwa se urishimye. Izina Mika risobanura ninde usa n'Imana. Izina Perora risobanura isaro. Izina Logan risobanura umwobo muto. Izina Krista risobanura yatoranijwe cyangwa se uwatoranijwe cyangwa se uwasizwe. Izina Clementine risobanura nyirimpuhwe. Izina Ilse risobanura indahiro y'Imana. Izina Wendy risobanura inshuti, naho Georgia risobanura umuhinzi. Izina Siane risobanura oranje. Izina Katarina risobanura byera. Izina Akia risobanura imfura, naho Tigani risobanura ni byiza cyangwa se biratunganye. Izina Jasmine risobanura impano iva ku Mana. Izina Allegra risobanura byishimo. Izina Hori risobanura umunezero mu rugo. Izina Tarura risobanura gusimbuka amazi. Izina Magnolia risobanura indabyo. Izina Amari risobanura ibyiringiro. Ndagushimiye wowe wahisemo kubana nanjye kuva mu ntangiriro kugeza ku mpera y'iyi videwo. Ndabakunda cyane, naho ubutaha.